Mbanje kubasuhuza abakunzi b'ikiganiro Amazina Live, kuba mudukurikirana n'igiciro kinini, ndabashimira cyane. Njye mwumva kandi ugiye kubagezaho iki kiganiro ndi Yvonne. Uyu munsi nabateguriye izina ryiza cyane ya mwana w'umuhungu, ariryo Prince. Reka turebane nk'ubusobanuro bw'izina Prince, bimwe mu byo bakunda n'ibyo banga, intege nke zabo ndetse n'imbaraga zabo. Niba ari ubwa mbere ubonye iyi video, nagusaba gukora subscribe kugira ngo ntujye ucikwa n'ibi biganiro. Bahaye ikaze. Prince bisobanura umwana w'umwami, umuntu w'icyubahiro n'umwanya ukomeye ku bandi. Ni ubusobanuro bwimbitse, ni ikimenyetso cy'umuntu ufite agaciro n'ububasha bukomeye. Agaragaza ubwiza, icyizere n'ubwamamare. Prince ashobora kuba umuyobozi wavukanye impano yo kuganza abandi. Prince rigaragaza umuntu ufite indangagaciro z'ubwami. Inkomoko y'izina Prince: Prince rikomoka ku ijambo ry'Igitaliyani "principe". Principe rikaba risobanura umuntu wa mbere w'umutegetsi cyangwa uyobora abandi. Mu Cyongereza rigahinduka "Prince". Rikoreshwa mu miyoborere y'ubwami no ku isi hose. Bimwe mu byo aba Prince bakunda: Aba Prince bakunda kubahwa no guhabwa agaciro. Aba Prince bakunda kuba aba mbere mu bintu bakora. Aba Prince kandi bakunda ubuzima bwiza. Aba Prince bakunda kugaragara neza mu bandi. Aba Prince bakunda gutwara no kuba abayobozi. Aba Prince nanone bakunda gutsinda no gutera imbere. Reka turebere hamwe noneho ibyo ba Prince banga. Ba Prince banga gusuzugurwa cyangwa gusuzugurwa mu bandi. Ba Prince banga kuba aba nyuma no kuba inyuma y'abandi. Ba Prince banga gutsindwa cyangwa kugaragara nk'utari uw'agaciro. Ba Prince banga abantu babagabanyiriza agaciro. Ba Prince banga kubura ubwigenge mu byemezo byabo. Zimwe mu mbaraga z'aba Prince: Ba Prince bafite confidence ikomeye cyane. Ni abantu bashobora kuba abayobozi b'imbere ndetse beza. Bagira charisma ikurura abantu. Ba Prince bashobora gufata ibyemezo byihuse kandi byiza. Bagira inzozi nini n'icyifuzo byo gutsinda. Ba Prince kandi bashobora kuba ibyitegererezo. Zimwe mu ntege nke z'aba Prince: Ba Prince usanga bashobora kwiyemera cyane no kwishyira hejuru. Ba Prince bakunda gutegeka cyane rimwe na rimwe. Ba Prince nanone ntibabasha kwemera vuba amakosa yabo. Ba Prince kandi bashobora kurakara vuba iyo batitaweho. Ba Prince nanone bashobora kugira attitude yo kuganza abandi. Mu buryo bwimbitse, Prince ni izina rikomeye cyane ryuje ubwami n'icyubahiro. Rigaragaza umuntu ufite imbaraga, icyizere n'ubuyobozi bwo kuyobora abandi. Rikwiriye umuntu wifuza kuba umuyobozi uwubahwa kandi utsinda. Ubusobanuro bw'izina Prince naho burangiriye. Niba wakunze iyi video, nagusaba gukora subscribe, share, like ndetse na comment kugira ngo ujye ucikwa n'ibiganiro. Ntimuzacikwe n'ikiganiro gitaha. Murakoze, nimugire ibihe byiza.